Inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu tuhongeye kubasuhuza turabifuriza ibihe byiza aho muri hose haba mu Rwanda cyangwa no hirya no hino ku isi. Hagiye gushira amezi asaga icyenda Paul Rusesabagina afashwe arafungwa afungirwa mu Rwanda. Haje kugera ubwo yagejejwe imbere y'urukiko atangira kuburana ariko ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka yaje gufata icyemezo avuga ko atazasubira imbere y'abacamanza mu rukiko avuga ko atahizeye ubutabera cyakora ntibivuga ko atakomeje guhatana kugira ngo uburenganzira bwe yumve ko bwakubahirizwa muri aka kanya tukaba turi kumwe n'umwe mu bana n'umukobwa we mukuru akaba ari Liz Rusesabagina. Turagusuhuje uri mu Bubiligi, muraho murakomeye? Muraho neza, nanjye ndabasuhuje. Ya Liz, urakoze kuba uri kumwe natwe muri aka kanya kuko abo mu muryango mubasha kubona amakuru umunsi ku wundi ari naho duhereye. Paul Rusesabagina muri iyi minsi araho amezate cyane cyane nyuma yaho afatiye icyemezo cyo kudasubira imbere y'aba bacamaze nk'uko twari twarigeze kubibona. Yego, murakoze. Muri iyi minsi rero papa araho nk'uko bisanzwe aracyafite morale dusanzwe tumuziho kuko Imana yamuhaye imbaraga z'umubiri ndetse n'izo mu mutwe. Akunda gusetsa, akunda kuganira n'ibiparu byinshi, ariko aracyafite ikibazo cya tansiyo. Tansiyo ye rero ntabwo imanuka ngo isubire ku murongo igomba kubaho, ariko nubwo ari uko bimeze nta araganira ameze neza, ariko biraduhangayikishije twebwe nk'umuryango nubwo agerageza kuduhumuriza ko nta kibazo, kuko hashize amezi menshi tansiyo imeze ityo. Ikindi ubwo duheruka kuvugana ku wa gatanu w'icyumweru gishize yari afite ikibazo, yararwaye gripe ariko ahita duhumuriza yuko atari corona, ko bamukoreye teste ko atari corona mbese kugira ngo duhumure. Ubwo rero muri make amakuru ye kubyerekeranye n'ubuzima nayo ngayo. Ubundi kugeza ubu ngubu ku munsi wa none afungiye ahantu harusange cyangwa ahantu ha wenyine umwe rukumbi mu kantu kakumba bimeze bite cyangwa hari uwo baba bafunganye n'ahantu h'umwihariko bimeze bite rizo? Kugeza ubu ngubu afungiye mu kato ari ahantu mu kantu kakumba kadafite urumuri. Cyokora mbere ntikari gafite urumuri, nta madirishya abamo, akagira urumuri ngo ruturuka munsi y'urugi ahantu. Ubwo rero ako kumba urumva kukirirwamo, cyokora akagira iminsi 30 iminota 30 ku munsi nyuma ya saa sita mu masaha 10 z'umugoroba agasohoka hanze ngo ntarenge metero 30 kugira ngo afate akayaga yote n'akazuba. Ubwo rero kuva haviriye mu rubanza ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa gatatu bamuhaye amatara kugeza saa 2 z'ijoro, kandi yari yarayasabye kuva kera ndetse murabizi ko yari yaratse dosiye ye kugira ngo abashe gusoma ibyo aregwa ndetse nawe abashe kuba yategura uburyo bwo kwisobanura. Yarayatse amezi arashira ndarataha ntiyagira icyo abona. Ariko haviriye mu rubanza dosiye barayimuhaye bamuha ndetse na mudasobwa yari yarasabye, ariko byari byarangiye urumva amazi yari yarenze inkombe. Yeah, Lize, nyuma rero yaho papa wanyu Paul Rusesabagina afatiye icyemezo cyo kudasubira imbere yabari abacamaza nk'uko twari twagiye tubona yatangiye kuburana, ntabwo yahagarikiye aho ngaho. Wabwira abantu kuko mwe muzi neza neza ibindi biri gukorwa harimo kuba haratanzwe ikirego? Twatanze ikirego hano mu Burayi mu Bubiligi, turega iriya ndege ya Genjet yajyanye papa mu Rwanda, ndetse turega na niyo mwungeri wabibafashijemo.
ubwo rero dutegereje yuko badutumira ubu urubanza baruhaye umujije wo kuruburanisha buriya nawe aracyakora nyeti ibyo ngibyo ni iby'abacamanza turategereje icyo bazatubwira ariko dufite umwunganizi ubikurikirana niwe bazabwira agahita atubwira uko ibintu bimeze ubwo rero no mu rukiko arusha naho twahatanze urundi rubanza ikindi kirego dutegereje naho ko badutumiza ubwo bose aho bazadutumiza mbere cyangwa niyo byabera rimwe hose tuzitabira ubutumire no muri Amerika naho twarareze iriya genjet hose turategereje hagataho ngaho ntimufite impungenge se ko nubwo yafashe icyemezo porosesa bagena yafashe icyemezo cyo kudasubira imbere yabacamanza ntimufite impungenge ko ashobora kuba yacirwa nyine urubanza atahageze nyine by'umuntu ashobora kuba umuntu yakatirwa ataburanye ntabwo mufite izo mpungenge impungenge dufite ni iz'umutekano we ndetse n'ubuzima bwe ariko ibyo urucama ibyo ubucamanza cyangwa inkiko za hari yazizamukatira byo turabyiteguye turabizi nta gitangaje kirimo buri wese ndetse yanabyibonera kubera ko mwabonye ko ruri ya rubanza ni ikinamico bakina nuko bigenda bibapfana ariko ni ikinamico ubwo rero ntabwo impungenge z'ibizavamo zo tuzifite impungenge dufite ni z'ubuzima nizijyanye n'umutekano we ko bashobora kuba bamukorera iyicarubozo kubera ko yavuye muri ruriya rubanza kubera ko bibamwaza ntabwo babyishimiye kandi ndabumva kubera yuko bikoreye ibintu bazi yuko bagiye kwereka amahanga ko ari ibihangange noneho basanga ahubwo baramwaye basanga ntacyo baricyo ubwo rero niyo mpamvu twebwe dufite impungenge zirebana n'iby'umutekano ndetse n'ibya santeye ubuzima bwe kubera ko tansiyo kuva yagera hariya ntabwo irajya ku murongo ubwo rero icyo nicyo numva njyewe gihangayikishije kurushaho akaba ari nayo mpamvu dushaka imiryango hirya no hino ibishoboye kugira ngo ituvuganire ndetse na leta y'Ububiligi kugira ngo babe babasha kumuzana hano mu Bubiligi noneho u Rwanda niba rushaka gukomeza kumukurikirana nta kibazo ariko rukamukurikirana ari hano mu nyandiko rero nabonye muri iyi minsi zinahererekanywa mbuga nkoranyambaga ahanini ziva muri iyi miryango ndetse na Paul Rusesabagina asanzwe arimo yanashinze cyangwa yanatangije cyangwa n'indi yagiye ijyaho ihereye ku bikorwa bya Paul Rusesabagina hari aho nyine bakomoza ku kwerekana ko ijwi cyangwa amajwi ahuriza hamwe kugira ngo amuvuganire yakoze iyo bwabaga kandi ko agikomeje ndetse hari naho bagera bakavuga ko hari ukwishimira kiriya cyemezo Paul Rusesabagina yavuze ari nacyo nari nkubajijeho none ni naho nagira ngo dusoreze iriya miryango yose tubona irimo na Fondation Hotel Rwanda irimo za Lantos n'indi bakomeje kujya imbere y'amahanga kujya imbere y'imiryango mpuzamahanga kujya imbere ya Runi bamuvuganira nubwo bari barabikoze ariko ntabwo barekeye aho ni igikorwa gikomeza yego iyi miryango rero mubona uyu nguyu Robert Kennedy Foundation iyi fondasiyo ye ifatanije n'umuryango wacu ndetse na Hotel Rwanda Rusesabagina Foundation twishyize hamwe noneho uyu mutwunganira mu mategeko muri Amerika witwa Peter Kowalis niwe watanze nibo batanze ikirego muri mu muryango w'abibumbye
kugira ngo uyu nguyu uyu muryango kubera ko uharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ubashe kuba washakira ibihano urwanda kubera ko urwanda ruri muri uyu muryango iyo rero umwe mu banyamuryango ari gukosa kuko urwanda ntago rukora rwubahiriza ibiri muri statute zabyo mu nshingano biyemeje harimo kutica urubozo harimo kudashimuta harimo aya mategeko yose mpuzamahanga urwanda rwarenzeho ubwo rero igishyashya nkuko muzajya mubibona buri kwezi umuryango wiyemeje kuzajya ubaha uko bimeze kubaha amakuru y'urubanza amakuru ya papa muri rusange nizo mpamvu uku kwezi kwa kane nyine nkuko twabikoze no mu kwezi gushize tuje kubabwira amakuru aho ageze kuva yava mu rubanza ubu icyo kiri ikirego batanze kirimo na petition isaba Blinken Anthony Blinken akaba ari secrétaire général wa secrétaire d'état wa Joe Biden perezida wa Amerika ubwo rero ubwo turagira ngo nyine tumusabe arebe uko adufasha kuba yavana papa hari ahantu kubera yuko na abantu batubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu n'ibindi n'ibindi nkuko mwagiye mubibona hanyuma wenda ikindi wasobanurira abantu kuko mubikurikiranira hafi nubwo yubwe yatangaje ku mugaragaro uko atazasubira imbere y'abari abacamanza ariko bamwoherereza urwandiko rumutumaho iyo rura rubanza rusubukuwe rukomeje imirimo yarwo icyo gihe abigenza ate abandikira babwira ko atazajyayo cyangwa arufata nk'utarubonye bigenda bite wabigira icyo ubwira abantu yego en fait barandika nk'uko bisanzwe ntekereza ko ashobora kuba ariyo procedure ariko bigenda nta by'amategeko mbizi ariko bashatse kenshi ko ashobora bamuguyaguya ngo agaruke mu rubanza ariko ntago papa ari wa muntu uhora ahindagura ibitekerezo bye cyangwa ibi decision yafashe ni umuntu ufata decision nyine yatekerejeho ariko kandi zikaguma gutyo ubwo rero nyine arabahakanira ko atari buze mu rubanza ko yabivuze ku tariki ya 12 z'ukwezi kwa gatatu ko uwumva akeneye kumenya neza ibyo yavuze icyo gihe yakwaka urukiko procès verbal noneho akayisoma neza kuko yabivugiye imbere y'abantu ndetse akabisinyira kandi ko ativuguruza ndagira ngo ngushimire cyane aka kanya uduhaye Lise Rusesabagina urumwe mu bana ba Paul Rusesabagina niwe mukobwa mukuru wakoze cyane mu minsi za nihagira ikindi gishya kijyanye n'ibyo rubanza rwa papa wanyu Paul Rusesabagina tuzaguhamagara n'ubufite akanya twongere tuvugane turakwifuriza ibihe byiza aho ngaho mu Bubiligi naho utaha murakoze cyane nanjye ndabashimiye kubera ko mukidutekerezaho kubera ko mukeneye kubwira abantu ukuri ndetse n'abashaka kutuvuganira bakaba babikora murakoze murakoze cyane